abantu bazasubiranamo kubera bahinduye ingingo y'izana nimwe usange mu butegetsi barafunganye abari abategetsi barahirikanye abayobozi bakuru babajyanye magereza bamwe barabishe bamwe barabamenesheze kubera guhindagura ingingo y'izana nimwe ingaruka zizabaho ni nyinshi cyane yateze n'ingaruka nyinshi cyane harimo gusigasira uburenganzira bwa kiremwa muntu ariko ubu nta burenganzira bwa kiremwa muntu busigasirirwamo ibyo byose uburenganzira bwa kiremwa muntu bugiye guhonyorwa ibyo badashoboye se bajye babikora kandi nibyo aba banenga basingiraho aba banenga nabo bashoboye gukora ibyo ngibyo bityo rero tabasire bashira agapira hasi twiyubakira urwatu byaye bave mu kunenga Shuti bakunzi b'umubavu.com n'umubavu TV online reka twongere tubashimire cyane turabakunda cyane ko mukurikirana ibiganiro tugenda tubagezaho umunsi ku wundi n'umusanzu ukomeye muduha kugira ngo turusheho gutera imbere kandi namwe tubagezeho amakuru mwifuza kandi agezweho tutizimbye mu magambo wenda mwabibonye kuri kamera yo mubavu TV online mwabonye ko turi kumwe na Barafinda Sekibo Fred turagira ngo tuganire nawe wenda mwagiye mwumva mu biganiro bitandukanye mwakurikiye ku Mubavu TV ariko kuri inshuro twongeye kumusura kugira ngo tumenye uko ubuzima buri kugenda bujya mbere nyuma yuko avuye indera turagira ngo twongere tuganire atubwire amakuru n'ibindi byinshi turaza kurushaho kugenda tuganira ariko reka twongere tumubahe mwumve nijwi ukuntu avuga turaza kurushaho tuganira byinshi tubahaye ikaze uyu ni umusaza Barafinda Sekibo Fred umusaza w'umunyapolitike mwiza cyane kuri iyi mikoro ya mubavu.com na .tv ndabashimiye kuba mununze iyi mikoro tumeze neza kano kanya mununze mikoro ngiye gushobora kuvugiraho ijambo kuri iyi mikoro yumubavu.com na .tv online wenda hashize iminsi abantu wenda nubwo bagiye bakurikirana ibiganiro twageranye ariko hashizemo iminsi kandi ubuzima buhagaze gute bimeze bite ubuzima ndimo ndahanyanyaza kuko ndi umuhanyanyaza kandi abahanyanyaza ntibakangwa n'ibitontoma byose bityo rero ndaho ndimo kugenda niyubaka nsubirana buhoro buhoro ibyasenyutse tugenda tongera tubyubaka mu mubiri bityo rero turusheho gukora umuti uzita umuti mpuzamahanga muri Ruda Ruda ni Rwanda Revolutionary United Democratic Advancers for 200 good men causes on Rwanda 2000 good men causes on Africa 20,000 good men causes on the whole world in the whole world so niyo mpamvu tuvuga ngo ni ishaka nyarwanda riharanira ubumwe bw'abanyarwanda muri demokarasi yihuse ku mpamvu nziza nyinshi 200 ku Rwanda 2000 kuri Afurika 2020 ku rwego rw'isi bityo rero aho ngaho niho tugiye kuzenguruka tureba izo mpamvu zose n'ibindi byose bizingiye aho bizengurutaho nk'ibidukikije Wenda mbere yuko dukomeza n'ibindi turaza kuganiraho uvundi ishyaka Ruda hari abatazi n'amateka yaryo ngira ngo watunyuriramo mu magambo avunaguye kugira ngo abantu babimenye neza Ruda yavutse tumaze kubamagana kudahindura ingingo y'izana nimwe bari bagamize guhindura itegeko nshinga kandi itegeko nshinga ryatugezeze kuri byinshi amashanyarazi bituzanira amazi imihanda ya kijyambere amashuri ya kijyambere abanza ayisumbuye makuru na za kaminuza dushobora kubaka ibitaro bigezweho mu gihugu amasoko n'amasoko yayo ni ukuvuga ingomero z'amashanyarazi zikomeye zigezweho zitanga umuriro uhagije igisigaye ni ukuwukwirakwiza mu baturage hirya hino no mu nganda bityo rero amavu n'amavuko ya Ruda
yavutse twamagana kudahindura ingingo y'ijana n'imwe yo guhindura ingingo y'ijana n'imwe ngo bakomeze batinde ku butegetsi. Bityo rero tukaba twaravuze tuti twahagurutse niyonka tugende tubakoma mu nkokora ibyo bintu bareke kubikomeza kubikora muri Repubulika y'u Rwanda kugira ngo hatazavamo abikanyiza ubutegetsi ugasanga baragundiriye ngo batinda mu byo guhindura amategeko nshinga. Kandi itegeko nshinga riba ry'abaturage ntabwo rigomba kuba ry'abanyapolitike barihindagura uko bashaka. Bityo rero aho RUDA niyo yahagurutse 2015 turamagana ko ibi bintu bitagomba kongera kuvuka. Ariko biruda ikaba yari mu bitekerezo byacu no mu mpapuro bisanzwe, ariko twayitangaje ku mugaragaro 2015. Aho n'izindi nkurikizi zagiye zimbaho zose mu mateka ya RUDA. RUDA ni uburyohe, RUDA ni ubukombe, ndayibatuye. RUDA izabarengera ibihe byose, igamije gukuraho imisoro ku butaka gakondo kanani y'Abanyarwanda, igamije gukuraho imisoro ku mazu igicumbi cy'abana b'Abanyarwanda bavukiramo bagakura cyangwa bagakira, ariko bagiraho bataha batazaburaho bataha izo bakabamo mayibobo cyangwa inzererezi bakabajyana mu bigo by'inzererezi, kandi nyamara bari bafite aho bitahira. Aya mazu ntagomba gusoreshwa rero. Ikindi, abakene badafite igishoro cya miliyoni esheshatu ntibagomba gusoreshwa. RUDA yahagurutse igamije ibyo ngibyo kugira ngo nabo bakore batore mitenderi, hanyuma nibatora mitenderi igihugu gitera imbere yitwa imbaturabukungu. Urubyiruko, abasaza, abakecuru n'ibikwerere rutabisimbutse n'amazigiza. Bityo rero ab'imbere mu gihugu n'abari mu mahanga bose bakifuza igihugu cyabo ko ari cyiza, abari mu mahanga bakiyizira gushora imari imbere mu gihugu cyabo, bagahamagarira n'abanyamahanga kuza. Ibyo rero RUDA nibyo byayihagurukije kugira ngo izane ikosora ku mpamvu nziza nyinshi 200 ku Rwanda, 2000 kuri Afurika, 2020 ku isi, kuko ntawe utasanga umunyarwanda ku rwego rw'isi cyangwa kuri Afurika cyangwa ku rwego rw'u Rwanda nyine kuri gakondo yacu. Tuyisigasire bibe umutekano n'umutungo w'umuntu, umutekano ku muntu n'uburenganzira bwa muntu bisobanuke kandi bibe bisesuye, none dushobore gukora umuti uzitwa umuti mpuzamahanga, n'abatugana bose bavuge u Rwanda ntirukira urwandiko, ahubwo rwabaye u Rwanda rw'Abanyarwanda. Dukore ibyiza gusa, witandukanyize n'amabi n'ibibi n'ibyenda gusa nkabyo. Bityo rero bazadukunde, tuvemo abashoramari b'imbere mu gihugu n'abashoramari mpuzamahanga. Niyo imvo n'imvano y'amavuko ya RUDA. Hanyuma azize gukora ibyo. Hanyuma wenda tutararengaho ngaho, twagiye tubona abantu bafata ibiseke bashyizemo impapuro bavuga ko bashaka ko ingingo y'ijana n'imwe ihinduka. Ariko mwe mwavuze ko ari abanyepolitike ngo babikoze. Ni kubera iki kandi tuba twarabonye abantu bikorera uduseke batujyana ku Nteko Ishinga Amategeko? Ntabwo igitekerezo cyavuye mu baturage, cyavuye mu banyapolitike. N'ubuseke bwari mu banyapolitike, n'imishanana yose yakodeshwaga n'abanyapolitike bambikaga abaturage. Ntabwo abaturage aribo bavuze ngo kuko nari mbarimo. Ibyo byose nabaga hano i Kanombe mu birindiro byacu, natwe batugezeho babitusaba. Ibitekerezo byavuye mu banyapolitike babimanura mu baturage, abaturage ntibabyemeraga. N'ubundi kugenda kubikora biriya byose ni ikinamico, ni ya makinamico mujya mwumva. Guhindura itegeko nshinga ari we wayoboraga igihugu ntabwo ari byiza. Wahindura itegeko nshinga uri mushasha uvuga ko hari ibyo unenga uze kukosora, ubu se warihindura unenga iki ugiye kukosora? Ibyo ntibibaho. Rero twe muri RUDA turavuga nituza kuyobora Rwanda tugasanga ibyiza, ntituzirirwa duhindura ingingo y'ijana n'imwe cyangwa n'izindi ngingo. Oya, twe tuzakomeza dusigasire itegeko nshinga ry'igihugu uko ryakabaye,
noneho bibe uburyohe bw'ibihekane dusigasira ibyubatswe tuzane n'ibishasha bityo ni uko tugiye kubaka ibintu byacu none nyuma yuko iyi ngingo y'ijana nimwe yavugaga kuri manda umukuru w'igihugu atagomba kurenza mu byamaganye muvuga ati ntidushaka ko twebwe ntitubona ko yavugururwa ariko bikarangira ibyo mwasabaga bitabaye ikavugururwa mwabyakiriye mute muri ruta twe twabyakiriye nabi kuko ntabwo ingingo y'ijana nimwe yagombaga guhinduka kubera yari yaratugezezeho bya byiza nasobanuye haruguru hariya kandi ubwicanyi ikaba yabwamagana ariko ubu ngubu muzumva abantu bazasubiranamo kubera bahinduye ingingo y'ijana nimwe usange mu butegetsi barafunganye abari abategetsi barahirikanye abayobozi bakuru babajyanye mu magereza bamwe barabishe bamwe barabamenesheze kubera guhindagura ingingo y'ijana nimwe ingaruka zizabaho ni nyinshi cyane yateze n'ingaruka nyinshi cyane abantu bazajya mu buhungiro cyane bamwe bitwe bamwe bafungwe itangazamakuru barinige bababuze kutangaza amakuru atariho umukungugu none usange abaturage ntibavuga babapfuka iminwa kandi n'agapfukamunwa nako bakameneremo bahane utagafite cyangwa bahane uwakererewe kutaha ibyo byose itegeko nshinga ingingo y'ijana nimwe yari isobanutse kandi yari yarateguwe neza harimo n'ubufasha bw'umuryango w'abibumbye harimo gusigasira uburenganzira bwa kiremwamuntu ariko ubu nta burenganzira bwa kiremwamuntu busigasirirwamo ibyo byose uburenganzira bwa kiremwamuntu bugiye guhonyorwa kurushirizaho kandi cyagiye nta muntu wahohoterwaga buri muntu wese n'abari bafite ingengabitekerezo zitandukanye itegeko ryarabagororaga ariko ubu umuntu azajya kwitunangaho akuhohotere ngo ingingo y'ijana nimwe barayihinduye ngo bafite ijambo ngo barakunzwe ngo baturage ngo nibo babasizeho kandi ntibabasizeho nibo biyimitse ityo rero ibyo ntabwo biremewe guhindagura ingingo y'ijana nimwe ari we wari umutegetsi uriho kandi nta kintu nenga ubutegetsi bwawe ntabwo ibyo ari byo bari kurihindura ari uko ari umuperezida mushasha uje gusimbura ukuze ucyuye igihe ariko kuba ari we wari uriho akanagambirira kurihindura ibyo ni bibi cyane ni icyaha gikomeye cyane bakoreye abanyarwanda barabahemukiye si cyo kibazo cyari cyugariza u Rwanda iyo ngingo ahubwo ibibazo ni ubukene gukuraho imisoro ku butaka gukuraho imisoro ku mazu no gukuriraho abakene badafite igishoro cya miliyoni esheshatu imisoro bakore bakwakwanye banavumbure we wavumbura uri umushomeri avumbura umuntu ari mu kazi nitutahugira mu kazi amasaha 24 nta buvumbuzi u Rwanda ruzageraho tuzahora dusubiranamo gusa niyo mpamvu mugiye kubona isubiranamo rikaze rikomeye cyane mu twifuza ko basezera bakamanika amaboko yabo hejuru n'amaguru hejuru bakavuga twayoboye cyane reka duhereze abaruda nabo basunike bayobore imyaka itanu natwe tuhe abandi kandi na FPR tuzabahe ni ukuvuga twateguye twe abantu baziyamamaza 30 mu turere 30 buri karere gatanga umukandida ku mwanya w'umukuru w'igihugu ariko dukeneyemo abantu 20 buri muntu ayobora imyaka 5 imyaka 5 ni ukuba na 20 n'imyaka 100 tuzamara n'andi matora yongeye kuba tuzakora amatora ingunga imwe ibyo nibyo bizazana demokarasi n'amajyambere byihuse noneho byose kandi aba bantu bazaturuka mashaka atandukanye batumva ko bazaturuka muri rudango cyangwa bazaba baruda gusa oya bazaturuka mashaka yose azatanga bakandida buri birumvikana buri shaka rizajya riyobora 5 twese twisaranganyemo kandi igihugu kiyoborwe neza nta mbogamizi bityo rero nubwo ngubwo buryo tugiye kutunganyamo igihugu bigende neza kandi amahoro asasagare hirya hino n'abari muri diaspora nabo bishime nabo barutahe
abaheze zusanga nabo baze abana bavukiye mahanga bakeniya batabonye ababyeyi babo nabo bashobore kuza mu Rwanda rwabo nk'imfubyi nazo zitabweho ubu ngubu ingingo y'ijana n'imwe barayihinduye imfubyi zigenda ziyongera bakavuga ngo n'inzererezi bakazita amazina ngo ni mayibobo abo bose bakabaka ibigo by'iwawa byinshi n'ibyo kwa kabuga byinshi aho kubaka amashuri ngo babashyiremo aho kububakira amazu ngo babemo bave mu buzererezi ahubwo ubuzererezi buriyongera bakavuga ngo abana n'indaya ngo barazerera ngo bakora uburaya nuko babuze ibyo bakora iyo baza kuba bafite ibyo bakora bahugiyemo ubwo buraya ntibwakumvikana muri Repubulika y'u Rwanda twe rero tuze kugira ngo abantu basasagaze makazi imirimo tubahe freedoms of speech freedoms of workings bajye bavuga ryijyane bafate ijambo barikotore kandi bakore ibyo bashaka natwe tutangire twubake bya kijyambere umuntu nimba afite isambu adafite amafaranga yubaka inzu ikenewe twe tuzana amadolari tuzamura amagorofa ku isambu ye imiryango ibanza hasi ni ya nyiri butaka iziri muri cave n'izigeretse hejuru kugera ku kwezi zibe z'abashoramari na ruda bityo rero nuko ngoko tugize kugege na politike nziza muri ruda hanyuma wenda tuhereye kuri icyo ngicyo cyo kuba abantu bavuga ko hari ibintu uvuga abantu ntibabyumve neza ugasanga barimo baravuga ngo wenda ngo niyo mpamvu ngo ufite ikibazo cyo mu mutwe ngo urwaye turahera nko kubitangaje amakuru byatambutse mu minsi ishize aho bavugaga ko ngo usobanura ko u Rwanda ngo uzarugira umurwa mukuru wa Afurika imipaka auto hanyuma hari abatabyumva neza bavuga bati barafinda zabikora gute ko ashobora kuba afite ikibazo ngira ngo ni inkuru niba wenda warayibonye atambutse mu nyamakuru bitandukanye barabinengaga bakunenga banenga n'undi tutaribuze kuvuga wenda kubera ko tutamufite hano ariko ubisobanura ute ko ibyo bintu bizaba buri muntu buri yagira inganzo ye icyo abandi badashoboye undi aragishoboye kuki ari njye wabivuze kuki ari njye wazanye iyo nganzo nuko bo batabishoboye bitabarimo naho njye bindimo ibyo bakora ubu ngubu bo muri iyi leta si byo bashoboye se ibyo badashoboye se bajya babikora kandi nibyo aba banenga basingiraho aba banenga nabo bashoboye gukora ibyo ngibyo bityo rero kabashire bashira agapira hasi twiyubakira urwatu byaye bave mu kunenga baze twiyubakira igihugu nimba bakunda igihugu n'urubyiruko rugomba gukunda igihugu u Rwanda turutumbagize ruzavemo umurwa mukuru wa Afurika tuzagira ishema rirenze iryo dufite n'igihugu cyacu tugiheshe ishema nono Afurika tuyigira umurwa mukuru w'isi nibyo ngibyo niko tuzabikora twe tubifite ubushobozi biri mu mpamvu nziza nyinshi 200 ku Rwanda n'ibihumbi 200 kuri Afurika n'ibihumbi 20 ku rwego rw'isi bo bafite zingahe hanyuma ku kijyanye nuko uvuga ko batorera rimwe abaperezida nicyo nacyo barakinenga bakavuga bati ariko se yabikora te donc ugasanga nibyo bashaka guhuza nuko ngo waba ufite uburwayi bwo mu mutwe oya ibyo ngibyo baba bayibesha cyane twe tugomba gusaranganya mu butegetsi mu baturage bose tusingiye mu banyapolitike buri muntu wese ufite ishaka rya politike mu Rwanda mu turere 30 bakiyamamaza dushaka abaperezida 30 ariko dukeneyemo 20 umwe ayobora 5 ubwo si ibyo nibyo mu mutwe ibyo ngibyo n'ubumenyi n'ubuhanga ntibusanzwe ni politike nziza idutogoteramo bo ntibatogoteramo niyo mpamvu batarabyumva ariko turaze tubigishe babyumve neza hanyuma 20 umwe nayobora abaperezida 20 umwe nayobora imyaka 5 akagenda n'undi 5 n'indi 5 baturutse mu mashaka atandukanye ibyo byaba ari ugusaranganya neza biruta ibiriho ubu ngubu noneho
ikindi cyiyongeraho babandi 10 basagutse ba hejuru ya 20 bo bazajya basimbura abazajya bapfa hano muri aba 20 ntihagira upfa wenda hapfuye urugero nk'uwa gatatu tuzane uwa 21 azasimbure uwo bikumira isubiranamo cyangwa kwitsana ngo bakeneye imyanya amenye ngo uwa gatatu napfa uwa kane uzakurikiraho ahubwo tuzakurira iyo wa 21 azazibicyuho niyo politike nziza tuzanye ariko uwa kane nawe umwanya we amahirwe yazamugereho hakiriho imyaka 5 dusaranganya mu butegetsi ndumva ari ubuhanga ari ubwenge ari inganzo ni buvanganzo budasanzwe bagomba gukunda ibyo tuzaba tumaze kwisaranganya mu buyobozi n'amahanga yose azigana ibyo abanyafrika bazigana ibyo ku isi hose bazigana ibyo hanyuma baze batusobanuze tubasobanurire kuko tusobanutse hanyuma hari ikindi barafi bavuga ko ngo ubwo ndashingira ku makuru mfite nyine kuri wowe niyo ndi bukubazeho bavuga ko ngo ufite abantu mukorana ngo barwanye ubutegetsi bw'u Rwanda bamwe bakanabita zamvugo zitari nziza zipfobya abantu zibatesha agaciro kandi ibyo ni ibintu twanyuzemo kera wenda sindi buze no kuzikoresha kugira ngo hataba umwanya wo kuzamamaza ariko urazizi zo bita abantu bagiye batandukanye abo badashaka cyane cyane ubwo ndavuga ku kubashaka kubikora sinzi kiba cyabi batumye cyangwa se uba wabi batumye ariko ubundi bavuga ko ngo ufite abantu mukorana ngo yabure ngo donc ngo bagukoresha noneho abagukoresha cyane cyane ngo batabarumwe n'ukoresha kuko nta wampagurukize hanyuma no ubivuga hiki icyo nabivugaho ndabahumuriza bamenye ko bungutse umunyapolitike mwiza wakatangaza wakataraboneka barafinda se kikubo Fred uze kuyobora u Rwanda neza mbahindurira ibigoye tubihindura ibigori tugaburira abasonze tutitaye kuba abasonzeseze n'aba basonzeseze nibajya gusonza nabo tuzabarute tubagaburire nubwo baba bataragaburiye bagenzi babo ariko ibyo byose baba babesa ntabwo amakuru bayafite neza kubaza bitera kumenya bajye batubaza tubasobanurire basobanukirwe bityo rero amakuru bafite nta shingiro afite na outrageous bajye batubaza tubasobanurire basobanukirwe nabo basobanuke nkatwe ko twasobanutse twamise kamwe nta muntu dukoresha twe turikoresha kweyangaze politike mu Rwanda nabo bazahaguruke maze barigate ku ipasi nkako nkuko twayirigaseho azagira uhaguruka rigate kuri ipasi ishushe hanyuma turebe ko babishobora inganzo igirwa na nyirayo iyo ni politike barafindarization barafinda style ni twe twayihagurukanye nta muntu ushobora no kudukoresha yabona ngahe yo kuduhemba ntayo yabona nta nicyo yatuha twe kuko ntabwo tubemera ibyo ngibyo ahubwo biyizire muri ruda rudi zabarengera nabo hanyuma tubakurire imisoro ku butaka bizaba uburyohe bw'ibihekane no ku mazu tuyikureho hanyuma umuntu yumve ko ari iwabo mu gihugu cye batamugira umupangayi ku butaka batamugira umupangayi mu nzu ye hanyuma ibyo bizaba ari ukwibohora kuzuye kandi kuzuza ubuziranenge naho abo banenga bavuga ngo barwanya ngo ibi twe ntitwahagurutse kurwanya twe turanenga bitagenda neza tukabivuga tukarikotsora tukeneye change kandi change dukeneye ni toto change ni change buri mu kintu cyose ntabwo ari impinduka ahantu hamwe ni buri kimwe cyose buri kimwe cyose ntabwo hari ntabwo byose bigenda neza harimo ibitagenda neza harimo ibigenda neza tuzabisigasira tubiyiteho tubigumane ariko ibitagenda neza noneho tubihinduremo ibyiza nicyo cyatuzanye kandi tuzayobora imyaka 5 n'abandi badusimbura 5 n'abandi badusimbura 5 kumara aba perezida 20 bazamara imyaka 100 n'andi matora yongeye kuba tuzakoresha amatora ingunga imwe gusa
urumva n'uburyohe nta handi byabaye iyo ni politique barafindarization barafinda style wenda ikibazo cyanyuma reka tugaruke kuri gahunda ihari turebe ku cyorezo gihari mu byukuri cyagize ingaruka mu buryo bumwe cyangwa ubundi abantu bose leta y'u Rwanda rero yafashe inkunga yakoze icyo bita recover fund ni ikigega cyo gukavaringa nyine ibintu bishobora kuba byarangiritse cyangwa se abantu bashobora kuba barahombye kigera kuri miliyoni ijana z'amadolari bwo ni hafi miliyari ijana z'amanyarwanda iyo mafaranga mu byukuri iyo uyumvishije nkawe wumva ari amafaranga agiye gukavaringa nihehe hakibandwa nihehe nk'umuntu uvuga uti ngenda nenga kandi nkanenga mu mpande zose urumva ari hehe yakavaringa cyane aho yakavaringa ni mu mashure y'abana abana babareke basubireyo barabahumbeze bityo rero tukaba tumva ayo mafaranga icyo bayakoresha ni ukukavaringa cyacyitse cy'abana batashoboye kwiga basobore kwiga n'ababyeyi babo batongiye kubishuza kuko COVID yabakozeho COVID 19 yaze nk'icyorezo bose babaye mu rugo bagumiye mu rugo ntibakoze ubwo urumva ntaho bazakura minerval kandi nibatabikora batyo abana benshi bagiye kuva mu mashuri ntabwo baziga kubera ababyeyi nta minerval bafite kubera bagumiye mu rugo bityo rero bagomba kwita kuri ibyo ikindi ni abakene babashirireho babaha amafaranga bakore kandi babashirireho ingingo yabarengera nkatwe muri ruda turavuga tuti tuzashyiraho abadafite igishoro cya miliyoni esheshatu bareke gusoreshwa bakore bakwakwanye amanywa n'amazoro basimburana n'urubyiruko bahabwa akazi bakore twe tuzubaka n'amagorofa maze urubyiruko rujye ruba muri ayo mazu batisuzwa ugeze igishoro cya miliyoni esheshatu abona kuvamo yigira muri karitsiye Mateus gukora bityo rero ibyo nibyo byarengera ayo mafaranga kugira ngo atasesagurwa agasorwa mu bindi bice bitari ngombwa ayo mafaranga ni menshi cyane agomba gukoreshwa neza mu bintu byiza mu gukurira abaturage amashanyarazi n'amazi babakene badafite amikoro yabagereza amashanyarazi n'amazi mu ngo zabo kugira ngo nabo bagire imibereho myiza bityo rero amafaranga ntagomba kuribwa ngo bakuruye amashanyarazi mu bakire kandi abayakeneye cyane n'abakene batafite n'amikoro yo kubyigezaho n'imfubyi mu bigo by'imfubyi bagakururirayo amashanyarazi ubwo yo mvuze ibigo by'imfubyi n'ingo z'imfubyi aho batuye hose mu gihugu n'abasaza n'abakecuru badafite ayo mafaranga COVID yabakozeho kugira ngo bashobore nabo kugira imibereho myiza babakururire n'amazi bagire imibereho myiza none tuzavuge ngo ayo mafaranga izo nkunga zizagize umumaro zagiriye abaturage umumaro zabazaniye ibikorwa remezo hafi murakoze cyane kubw'iyo ngingo ngira ngo twasoza noneho ukagira icyo ubwira abantu muri rusange nka barafinda se cyo Fred na barafindarization ye na barafinda style ngira ngo wagiye cyubabwira cyane cyane bakunze kugukurikira wagira icyo babwira muri rusange icya mbere abantu babimenye ko nagarutse muri ngarukanye politike nziza barafinda realization plan 2 part 2 ya kabiri twaze tugiye kwambara neza nk'abo ngabo batunengaga ngo ntitwambaraga nk'abo nk'amasuti cyangwa nk'abo uko bambara tugiye kwambara nk'abo tubereke ko twe turi aba revolutionarist kandi turi aba demokrate twemera impinduka twe twemera icyo tunenga tukahita tukikosora tukikosora nimumva n'ikindi munenga mwe mujye mutunenga twikosore
murakoze cyane abatunenga cyane ku bwiyongingo murabyumvise abadushima namwe mujye mudushima ariko mutaturoha mudushima neza kuko mwishimye tubashimisha mudafana fana nimube bakabyinira mbetezi nimube inkoma amashi oya mujye mufana muharuko ibintu byabasese ibyiza byabageze ku mutima nimubone kitagenda neza mutukosore mutwereke ngo ahanaha ntiyagenda neza abaruda n'abaruda kazi abimbere mu gihugu n'abari muri diaspora mwese tubifurize iburyohe bw'iminsi myinshi myiza kandi muzarambe nk'umusoro w'u Rwanda kuko nta uteze kuzajya ariko twe tuzawukuraho ku butaka no kumaza by'abanyarwanda n'abakene badafite igishoro cya miliyoni esheshatu ikindi tuzasigasira umutekano covid tuzayihasha ariko tubikoze neza agapfukamunwa ntibakitwaze ngo batabaturage amafaranga ahubwo bigishe kwigisha biruta guhana biruta kukubita umuntu biruta guhohotera kandi ntihagire umuntu uhohoterwa muri covid n'icyorezo ntihagire ubana mugenzi w'icyorezo nanone bityo rero ibintu bizagende neza ku buryo bigira umurongo icyorezo tukitwaremo neza nikizabe cyuho nanone cyo guhohoteramo rubanda bityo rero politike yacu y'abaruda Ruda Rwanda Revolutionary United Democratic Advancers for 200 good men causes ni ishaka nyarwanda riharanira ubumwe bw'abanyarwanda muri demokarasi yihuse ku mpamvu nziza nyinshi 200 turifuza ko ibintu byagenda neza ubuyobozi buriho bwakwemera ko hari ibitagenda neza hanyuma bakaduhamagara bakategura tukajya kurahira hanyuma tugashyiraho leta y'inzibacyuho nziza cyane noneho tugashyiraho tutegura ya matora ya baba perezida 20 baziyamamaza bazatorwa ariko hiyamamaze 30 bityo rero iyo nzibacyuho idutegura kwinzira muri perezidanse neza kandi byiza mu nzira nziza ya demokarasi yihuse hanyuma ibyo birego babarega byose bahumure nzabibakuriraho n'amadeni bariye bazayatwereke tuzayabababarira tuyakureho nimba hari n'imyenda n'amafaranga babikize mu mahanga bazayanyereke ko nayo bayafiteyo nayo nzabibababarira hanyuma bayatunge nk'ayabo bayazane mu gihugu bashore imari none igihugu kigira imirimo myinshi bemeye iterambere byinshi cyane twe muri Ruda turi uburyohe ninde wundi wabagezaho gahunda nk'izo abanyereze barabahana barakabica bakabafunga bakabahohotera bakabakenesha bakabagira abanya bakabatereza cyamunara twe nta cyamunara tuzabatereza bahumure ndabahumuriza kandi nkomeze kubahumuriza muri Ruda turi abantu beza turi uburyohe turi abademokurate turi abanyamahoro peacemakers murakoze cyane murakoze cyane umubavu tv online umubavu.com mwese babakunde hirya hino kandi mudusurize n'itangazamakuru ryose muri rusange ngo barafinda yambu arabasuhuza mwese aho muva mukagera asante sana asante sana muhimu.